ni mashinigani yongeye kumvikanisha ikiswe urusaku karundura irasa isaha yose yewe bikavugwa neza ko ari abarwanyi ba M23 basukogwaho uwo muriro bikaba byatangajwe neza ko abenshi basize ubuzima mu buryo bukomeye byabaye kuzihe mpamvu ni mu gihe M23 ngo yashatse kongera kwinjira mu mujyi mukuru bakivuye amajyaruguru bikaza kuyibana amazi n'ibisusa yewe ngo baba nk'aho basutse amavuta mu muriro ngo baratangiye barasha barasha bagirana bya nyabyo n'amakuru y'ingenzi kandi twafatirijeho muri raporo y'ingenzi uraza kumenya ukaza gutungurwa mu bundi buryo ingabo za Fardc zigera ku nsinzi idasanzwe aha turaze tubirambure si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande yewe ibintu bikomeje kuba nabi cyane ku ruhande rwa M23 muri operasiyo rukokoma turaza kwerekeza mu kibaya cya Nyiragongo n'ubundi wongeye kuba irimbi ry'aba M23 yewe ngabarenga ijana bahaguye muri iyi mirwano ese byagenze bite operasiyo nanone turayifite mu buryo bwimbitse turaza tunyarukira aho bita parike Virunga aho hose ni imirwano karundura yaje kugaragaramo abawazarendo bahabye ba M23 ku mirongo imbere ku rugamba tugaruke ku nama ikomeye cyane yaje kubera Kinshasa yewe ku bigendanye n'ibisubizo barimo gusubiza intumwa zirimo guhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Congo aha byabanye imberenge bamwe mu bitabiriye inama guturuka mu gihugu cy'u Rwanda ngo umutwe M23 yewe ngo utavuye muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo ngo nta kindi bavugana ibigendanye no gufatanya na FDLR ngo ahubwo baraza kwishyiramo imbaraga zikomeye ndetse ngo icyongeyeho yewe bazi boosting ku buryo baraza no guhabwa ikiswe priorite yo kwinjira mu butaka bw'u Rwanda ibyo byose byongeye kwemezwa mu busesenguzi bukomeye ariko turaza kwibandaho tubadondosheho umenye byinshi birimo kuvugwa si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza tugaruke ku bitero karabutaka byagaragaye aho muri teritwari ya Rube mu gace turi buze kugarukaho gatanu kuri gatanu ni amakuru dufite neza kandi yiziba ziri bihuha kongeye kubatumira abakunzi bakadasohoka mu bice muherereyemo byose haba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo mwongere muze duhurire hamwe kuri murongo mugari w'amakuru agezweho mu mutekano politike diplomasi byose niho bikubiye mwibuka kudushyigikira mukanda like subscribe munsi gato y'ivideo mu byondeho ubone tujye tubana mu makuru agezweho umunsi ku munsi n'abasirikare b'inarumikwa babandi bariwe yewe bari ku mirongo y'ibere ku rugamba bacyumva M23 ahigoma ku kimashini neza neza ngo hasaga nk'aho ngo batatswe ndetse ngo bitunguranye cyane ubundi imbunda yari kwikiyeho ikintu gisa n'ibintu by'umukara hariho imifuka imbere yewe iri mu bwoko bw'amashini gani ifite iminwa zigera muri itandatu ubundi wari uyirimo hagati yari umusirikare nawe wari we byanyabyo yari kwikiswa amasasu menshi cyane ni urufaya karabutaka ngo ku buryo ngo wagereranya na batayo yose ngo ariko nanone urufaya ngo yicaga umusirikare umwe ku wundi ngo yari isa nk'aho ibateretsemo hagati ubundi ngo ibasukaho kiswa umuriro ivumbi riratumuka ni imbunda yo ku rwego rwo hejuru yagaragaye bwa mbere ku mirongo y'imbere ku rugamba ariko bikaba byaragizwe ibanga ndetse ngo bakagerageza kuyisha ku buryo ngo M23 itari ifite ibigendanye n'aya makuru yewe ngo bashira abasirikare bagera muri bane gusa ubundi M23 isa nk'aho ngo ihagose yewe mwishira rwagati iyo mbunda ubundi ngo yikaragaga igenda ibasuka amasasu n'ibibombe karabutaka birimbura umwe ku wundi ivumbi ratumuka hose hose haba umukara neza bagira ngo batewe nibura nk'abasirikare 600 ku mirongo imbere ku rugamba bakavuga neza ko ngabarenga ijana bose bahise basiga ubuzima yewe bakadivansinga bajya nyuma nanone bikavugwa neza ko ngo iyi mashini gana atari iya mbere igeze muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo nibura ngo enewo zigera muri 7 zirwanirwamo intambara hari muri ubutaka bwa Congo zaba zaribitseho ubu bwoko bwa mashini gana ariko nanone ngo zikaba ziteri zakageze neza muri strategike y'urugamba ngaho zikomeje kugenda zihungabanya umutekano baba M23 bakabuzwa amahoro n'amahwemo
yewe hano ngo batangiye kuyamanika bya nyabyo nyuma yo gusubira inyuma batumva n'abona urusaku rwaye rwo kongiye guteza ubwega mu ba M23 ngo barwaye umutwe abandi ngo barwara ikiswe amatwi mu buryo bwihutiyeho kuko ngo ibi bisasu byabaturikanaga mu gihe birukaga ngabandi bagerageza kwihagararaho ngo bakuraga ubumuga karabutaka si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tuvuye aho ku kimashini kwerekeze neza neza ahandi habereye ikintu kizwa mashitana akomeye yewe aba M23 birumvikana nibo bayakorewe mu buryo bukomeye mu kibaya cya Nyiragongo nibura ngo hafi ibyumweru bibiri birashize hatako y'umunsi ku munsi akumvikana urusaku rw'amasasu cyane abarwanyi benshi ba M23 ku mirongo imbere ku rugamba hongeye kumvikana kuri iki cyumweru andi masasu menshi cyane yarekuwe n'abazarendo mu buryo bukomeye aho ni mu birindiro bya M23 ku mirongo imbere ku rugamba ngo bicamo abasirikare barenze 30 bose ngoherezwa mu kuzimu byanyabyo ngo abo bose barakurikira abandi benshi bamaze iminsi bahagwa kuri mirongo y'imbere ku rugamba nta n'ubu rugamba ruracyumvikana muri ibyo bice ingabo z'abarundi nazo ngo zitanze serivisi mu kanya gato gashize yise kabuhariwe noneho kirimbuzi neza neza kuri mirongo imbere ku rugamba izindi updates zibuza kutugeraho ndaze kugezaho mu makuru ataha si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kwerekeze aho bita muri parike ya Virunga mwabantu umwe ahavugaga neza ko M23 yatatse ingabo za Fardc mu buryo bukomeye ngo bagakozanyaho ariko nanone ngo bikaza kumenyekana neza ko zari propaganda zikomeye ngo naba Fardc batatswe n'abazarendo bakoza hasi hejuru yewe bakoragamo akazi karabutaka ku buryo bukomeye ndetse ngo yewe byongeye guteza ubwega ku ruhande rwa M23 nyuma yo kumva iby'iyi nkuru aha bivugwa neza ko abasirikare babarirwa muri 81 bose barangije kugwa ku mirongo imbere ku rugamba ndetse ngo inkomere zari nyinshi mu buryo bukomeye aho hakoreshejwe ibibunda biremereye birimo rocket launcher CVTASS bwa mbere nayo yagaragaye ku mirongo imbere ku rugamba hano muri ubutaka ikoreshejwe n'abazarendo yewe bivuga neza ko yaje no muri deployment karabutaka yiswa kasa mu rwe ikomeje kugenda egumvikana ko yagiye igeze ibikoresho bihambaye cyane mu barwanyi barwana ku ruhande rwa Fardc byo ngaho bidahagije muri territoire ya Rubero aho bita Kirumba bongeye kumvikana imirwano ikomeye aba Fardc batatswe n'aba M23 yewe ngo bageragezaga kwibika uko no gace ariko birangira babujije umwuka basubira inyuma byanyabyo ingabo za Fardc zakoreshejemo ibitero karabutaka na tekinike zidasanzwe yiswe infiltration bamwe mu ba M23 bavuzwe neza ko bafashwe matekwa yewe binagaragara mu mafoto bagiye babazirikanya mu buryo bukomeye ndetse ngo barimo kubazwa ibigendanye n'urugamba ndetse ngo bamwe bivugwa neza ko ngo banitanze ku mirongo y'urugamba abandi bakabatangaza neza ko ngo Fardc yaba harabirekura kuri ruhande ngo bakazitanga amatekwa bikongera bikumvikana mu zindi nkuru ko bagarutse muri Fardc mu bavanyeyo ikintu cyiswe amakuru y'idonido ndetse ngo na raporo z'ingenzi aho ngo zikomeje gukusanwa mu buryo bukomeye hani Kinshasa mu buryo bisubutasi buremereye cyane hano ngo M23 ngo kwishimira ngo yafashe abarwanyi ba Fardc ngo ikabukoresha ku mirongo imbere ku rugamba ibyo byose ngo birimo kwigira ingaruka zikomeye yewe n'umwe mu basirikare bafashwe n'igisirikare cya Fardc ariko nanone wari wararekuwe n'ubundi gisirikare cya Fardc akaza gufatwa n'igisirikare cya M23 gakitanga bakaragerageza no kurwana mu buryo bukomeye kugira ngo bamuhe icyizere gikomeye ariko nanone nk'amakuru arimo gutanga ni karabutaka ni ya yandi gakomeje kugenda ashirishamo igihugu cy'u Rwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndetse ngo n'imyanzuro ishobora guhinduka mu buryo bukomeye ibyo kurwanya FDLR nabyo ngo bigongera kumvikana mu yindi sensibilite ahubwo ngo bakayongerera imbaraga mu bundi buryo kuko ngo na M23 ngo yongererwa imbaraga zikomeye cyane n'abarwanyi guturuka mu gihugu cy'u Rwanda mu kiswe umutaka karabutaka komeje kumvikana aha M23
ikomeje gukoresha umunsi ku munsi ikarwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri iyo raporo gisasohokana n'icyiswe ibizibiti by'ingenzi byarangije kugaragara neza ko ingabo za Fardc zafatirijeho ku bigendanye n'icyiswe reference zigaragaza ingabo za RDF zifatanya n'ingabo za M23 ibikorwa by'ubwicanyi budasanzwe ingabo za M23 zikora mu banga rikomeye cyane kubikitirirwa ingabo za Fardc ku ruhande rumwe. Ibyo byose ngo ni ibintu by'ingenzi ngo birimo kugenda bikusanwa mwese muzumva mugatungurwa mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nibyo koko kuri iki gicamunsi cyo ku cyumweru hongeye kumvikana amakuru akomeye cyane ku mirongo imbere ku rugamba tugiye kwibandaho mu buryo bukomeye. Ni raporo dufite neza 5/5 turaza kuyihera muri sake neza aba M23 nyuma yo gukekwa ko ngo bashaka kwinjira muri aka gace babateyeho amabombe rutura ngo barebe aho biraza kuvumbikira mu buryo bukomeye. Ariko nanone ibi byose byaje gutanga umusaruro ukomeye yewe hongera kwikomwa insinzi mu buryo bukomeye. Inkomere zari nyinshi ku ruhande rwa M23 ndetse bikavugwa neza ko hari n'abasize ubuzima. Byose ni operasiyo rukokoma turaza kubagezaho mu bundi buryo ukomeye cyane aha muri centre ya Sake humvikanye naho ikintu cyiswe imbunda karabutaka ihari yaje kuhagaragara bwa mbere muri ubutaka bwa Congo iteye ikintu cyiswe ubwega abarwanyi b'umurwe M23. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaje tugaruke mu makuru y'ingenzi akomeje kugaragara muri Minova neza aba M23 baba bagerageje kwataka yewe ngo baba nk'abakojeje agati mu ntozi ubundi ziraburira bya nyabyo aho humvikanye amarira menshi n'imiborogo kuba M23 ngo bishoye mu bikorwa bya gisirikare batazi neza ko ibi bintu bishobora kubakoraho mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ingabo z'Abarundi sijya ziburira aho ku mirongo y'imbere ku rugamba bakoze akantu abantu bose bongera kwifata ku munwa yewe bongera guhakonguzi abarwanyi b'u Burundi barwana kuri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kwamenye neza imipango irimo gukorerwa i Kinshasa ku ruhande rw'ingabo za M23 n'ibikorwa rutura kirimbuzi neza noneho nimubyumva muraza gutungurwa mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ikiswe abasirikare bakomeje kugenda banurwanurwa ko barimo kugera muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bw'ibanga rikomeye ndetse ngo harimo n'abo muri Burkina Faso yewe ngo barariwe mu buryo bukomeye mu M23 ngo bafite urwango rwa Dan. Ese babitewe n'iki? Felix Antoine Tshisekedi yabazanye amavuta mu muriro bya nyabyo ubundi ngo bakawase ku murwe M23 ngo bakaba wubaturamo neza ibintu bikongera bikajya iwandabaga nk'uko mwakomeje kubyumva mu busesenguzi butandukanye ko M23 ngo igihe kizagira ikazikura ku mirongo imbere ku rugamba byaba na ngombwa ingabo za M23 ngo zigashira muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo umwe cyangwa ubundi yewe rwa rugamba rukokoma bise rutura rwongeye kumvikana mu bundi buryo mu bise sensibilite. Nanjye ndaza kubatembereza mu 5/5 cy'ingenzi no gukanda like subscribe nongeye kubatumira abakunzi bakadasohoka mu bice mutandukanye muhereremo mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu muyoboro w'amakuru agezweho mu mutekano politiki na diplomasi. Tubahaye ikaze Sake M23 ngo niho ifite neza kuzaca mu gihe ngo aha ngitaciye ngo biragoye cyane ko yagera mu mujyi wa Goma mu buryo umwe cyangwa ubundi. Hiswe umugunga hari ibirindiro bikomeye cyane by'igisirikare cya Fardc muri Sake rwagati na wakavuga ibirindiro rutura by'igisirikare cya Sadik. Noneho nyuma y'ibyo birindiro ngo hari ikiswe ibimodoka rutura bya bindi bizwiho iby'intambara biremereye cyane birumvikana ibya bindi biriho imbunda nini cyane bakunze kwita long artillery gizi zakomeje guhana bikomeye cyane abarwanyi ba M23 ndetse ngo zibatera ubwoba mu buryo umwe cyangwa ubundi kuko ngo ikintu cy'isukurupfu zabagejemo ntibazarwibagirwa mu mitwe yabo
ndetse ngo batakarije ubuzima abasirikare benshi cyane bitewe n'ibimodoka bya gisirikare bifirwe n'igisirikare cya SADC. Aho ngaho bidahagije hakavugwa n'ibindi bikorwa bya Fardc biremereye cyane birimo ngo indege za drone zavuguruwe zo mu bwoko bwa suko 25 yewe hakabayo n'indege ngo mu bwoko bwa suko 35 ya yindi neza neza ngo ifite umuvuduko neza neza wo ku rwego rwo hejuru gaho inyuze ku birindiro bya M23 nayo ngo baburirwe irengero ryayo kuko ngo ngisigaye akantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi zikaba ngare ebyiri ziri mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yebe bikavugwa neza ko ngo hari no kunugwanurwa iyo mu bwoko bwa 57 yagejejwe ikinshasa ariko itarakoreshwaho no mu bitero na bimwe bishobora ngo guhita bikoreshwa mu gihe ngo M23 yiha ibyo kwinjira muri saka. Aha hongeye kumvikana urugamba ariko nanone ku ruhande rwa Fardc basaga nk'aho bashote abarwanyi ba M23 barebaga mu shamba niba hari ikiraza kuvumbukamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi nk'uko amakuru atugeraho duhabwa n'imboni zaca byemeza. Aha neza neza basharinze ikintu cyiswe mabombe menshi ku basirikare ba M23 aho bari bari bageze neza ngo igihugu cyose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kirabateye ubundi nabo bavumbukayo ngo bashaka kwirwanaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubu bakoramo akazi gakomeye cyane. Abasirikare ba SADC bongera kugaragaza ikintu cyiswe ubugome bukomeye ku mirongo y'urugamba ngaha babakojejenyijeho ivumbi ratumuka nk'aho bidahagije bashaka no kubasanga mu birindiro byabo ngaha ni ukubereka isomo ndetse n'agasopu yo kuzongera kugerageza kwataka aha muri aka gace bivugwa neza ko M23 yageragezaga kwataka ngo ikitereshwe utubombe kwato na hato yewe igashaka kwa advancinga nyuze mu bundi buryo cyane cyane byihinduranyije igashaka kwigira abazarendo bakaza nabo kubimenya ko ngo ibikorwa bya gisirikare bizwi neza ko ngo haba harimo tekanike zidasanzwe zimwe ziba zinatangaje abandi bakazira mu bimodoka bya oni ibyo byose ngo ni ukubitwika na mikino. Aho ni muri command post babahaye itegeko ko muri uyu mujyi wa Sake na kintu cyiswe imikino zigomba kuba zigagara ku mpande zombi aho igisirikare cya SADC cyatengujwe serivisi karabutaka rutura ihita imanuka mu buryo bukomeye cyane igafasha abasirikare bari mu butumwa bwa samedi RC. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ikinshasa ibirimo gutegururwayo byo ni karabutaka mubyumvishe neza neza mwatangira neza guhunga kuko ngo ibintu byakazwe buryo umwe cyangwa ubundi gikiswa mabombe amatoni yarangije kugeza ikinshasa mu buryo bukomeye ndetse n'abasirikare bihariye bari special ngo bariwe koko bibikara bafite ikintu cyiswa umubiri ndetse ngo bamanje no kwiga urugamba bakagera no kwitere ngaba M23 bakaba bazi neza imikorere yabo mu banga rikomeye cyane mu buryo bugendanye na professionnel ibyo byose ngo bakaba barabikurikiranye muri imyaka enye yose nyuma yo gusabikiraka ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abasirikare ngo biyemeje kuba bashira iherezo ku gisirikare cya M23 bakaza baha serivisi zikomeye cyane abarwana ku ruhande rwa Fardc. Aba basirikare binugwanurwa neza ko ngo baturuka muri Burkina Faso. Aha nyuma yuko witwa Bwana Traore mwese muze mu bikorwa biremereye cyane bya gisirikare ngo yaba yaraganiriye bikomeye cyane n'uwitwa Felix Antoine Tshisekedi nyuma y'ubufasha nanone ku rundi ruhande yavugaga neza ko niba zakenera hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko yamusova ku bigendanye n'urugamba ngo yewe ngaho umugabo aguye ngo ni ukurenzaho urwatsi nawe ngo yiteguye kumufasha mu buryo bushoboka bwose ngo nubwo gutera igihugu cy'u Rwanda yiteguye nabo kumufasha bya nyabyo ariko nanone ngo uwitwa Bwana Fakibeto ngakaza kumusaba ibintu bikomeye ukwirinda ikintu cyiswe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakomeje kumvikana muri ibikorwa ariko nanone ngo n'uburyajya ngazarebe neza ku bigendanye ngo no gufatanya n'umutwe M23 ku ruhande rumwe ngo byaba ari bya nyabyo ko wabafasha kugira ngo nibura bakomeze kujojobya umutekano
w'abaturage b'Abanyekongo bafitemo izindi nyungu ku rundi ruhande. Ibyo byose yabimuganirijeho mu buryo bukomeye. Mu banga rikomeye, abasirikare mubaje mu buryo butazwi ndetse n'isi yose ngo itazi, n'amakuru yaje kugenda atahurwa mu bitangazamakuru bikomeye birimo nka African Reports bigarutse ku by'iyi nkuru. The Eastern yo ishiraho umutwe wa kasa mutwe ngo ingabo za M23 ngo ziratekereza iki ko zikomeje kugenda zigambanirwa mu buryo bukomeye, ndetse ngo ibyo bitero bigiye kumvikana byo mu bitero biremereye cyane ku birimo gutegurirwa ikinshasa byo ngo uko bishobora kubarimbuza bya nyabyo babihuza n'ibyo basesenguzi. Abantu bose bongera gutangara kubw'iyi nkuru imenyekanye mu buryo bw'ibanga rikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande